ugirije uhararimbira mama byihariye byo kumutaramira. Data yambwiye indirimbo yakoresheje amurambagiza. Amurambagiza. Yari iyi zose indirimbo ya mbere. Papa kaza kinjira ku irembo ifite imbwa zitangiye kumoka ziramuzi hari ukuntu imbwa imoka imokera shebuja hari ijwi wagira ngo nayo irimo iraririmba isa nkaho nayo igisubizo. Masamba akunda kuvuga sentore cyane, abo kwa sentore bavuga sentore cyane, ushobora no gusanga natekerezaga yuko Masamba si ko atavuga mama kandi mama arahari, ariko numvise impamvu udakunda kumuvuga cyane kandi mu kiganiro ngo ubone Masamba avuga mama, kandi nzi neza ko muri inshuti. Niyo mitekerereze ni intekerezo ya sentore yo w'umugabo cyane ntumvuge mama cyangwa hari ikindi Tom Thomas gusaza kenshi ni mu mutwe uzarebe niyo mpamvu y'abantu bagiye muri retraite iyo atiteguye neza ahita asaza cyane, asaza vuba cyane kuko asigara ari we igitanda inzoga na televiziyo n'intebe nziza akayitangaho n'amafaranga meza imwe n'ipa igenda igaruka kugira ngo kumane na televiziyo frigo ibiri iruhande akora gusa ikirahuri cyiza kiba kiri iruhande yarayakoreye akorera menshi yabika menshi ageze igihe cyo kuyarya rero kuko akibaza ngo nukwicara mu rugo ntabwo umara imyaka itanu none se Tom Thomas kuki utemera gusaza. Step into a world of fashion with Jiva Collections, your home of quality style. Let your wardrobe be a reflection of your finesse and personal flair. With every thread woven with care, our apparel is designed to not just look great, but feel great too. At Jiva Collections, we believe in celebrating every body type with our diverse range of stylish, high-quality clothing. We are not just selling clothes. We are curating confidence, ensuring you step out in style every single day. Experience the blend of fashion-forward trends and timeless classics in our collections. And with our inclusive sizing for ladies, gents, and children, you'll find the perfect fit that makes you feel confident and fabulous. Jiva Collections, where comfort meets sophistication. Step into your unique style today and let the world be your runway. Yego, reka ngusoze kandi nkwifurize ibihe byiza ku CCB TV, nizere yuko umeze neza, nizere yuko aho uri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza cyane, niba utamerewe neza kandi ndagukomeza nkubwira yuko isi tubamo bibaho mu buzima, ntabwo umuntu ahora mu bihe byiza, hari igihe biba bimeze neza, hari n'igihe biba bibi, hari igihe umuntu aba merewe nabi nanone atabona inzira y'ubuzima, ejo bigahinduka kubera Imana. Nta mpamvu yuko wiheba mu gihe ugihumeka biba bigishoboka. Ndi kumwe n'umugabo nkunda cyane Ntore Masamba, inshuti yanjye, akaba umwe mu batoza bakomeye mu Rwanda, afite benshi yafashije mu rugendo rw'umuziki hano mu Rwanda, imyaka 40 awumazemo, akaba ari nawe uburangaje imbere ubukerereza itorero ry'igihugu. Mwabonye ejo bundi ku munsi w'irahira rya Perezida Paul Kagame, batweretse ibintu byiza cyane, n'abashyitsi barishima, abaperezida benshi bari bitabiriye ubona ko ari ibintu byabasigaye mu mutwe, ndetse no mu isangira ryabaye hagati ya perezida no kwakira abashyitsi be. Hari akavideo nabonye bagerageza kubyina ikinyarwanda kandi babikuye ku rukerereza. Ndi kumwe na Masamba rero tugiye kugirana ikiganiro cyiza, ni isabukuru ye, isabukuru nziza Tom Thomas. Urakoze cyane. Inshuti y'urubyiruko, akaba urubyiruko iteka ryose. Ariko se biba byagenze gute ngo ku munsi w'isabukuru duhuze ko twabanyarwanda kandi tukaba intore cyane. Tumaze igihe. Icyo nakubwira cyo nuko abantu benshi yaba muri diaspora n'abandi bose bakunda ibiganiro byacu bari banyandikiraga bambaza bati ariko se wasubiye ku isimbi mukaganira na Sabe, turabakumbuye aho ngiye hose. N'ejo bundi burayi barabimbwiye, sinzi n'uwamenye ko nguri burayi mugena ariyo, arambwiye ati ariko mushaka ahantu hamwe gutya Masamba aze ko atajya afatika iburayi aho wamukura. Urumva nanjye birashimisha, mbese iyo duhuye tukaganira bifite icyo binsigaramo, bifite icyo binyubakamo. Noneho unanyifurije n'isabukuru
nziza ariko isabukuru nyine iraza kuba uyu munsi isasita y'ijoro munsi wa Bikira Mariya umubyeyi nkunda cyane mfite gahunda ejo nzazindukira ikibeho yego nakavura kaguye nakavura kaguye kumugisha nene wacu muri Nyaruguru ngo nzajya ikibeho maze ngiye kuri gakondo hano yitwa ku munini nsure n'amata aho hose mbese umunsi wanjye w'ejo umeze neza urakoze cyane kunyifuriza isabukuru abantu bakunda Tonton Thomas muzi neza ko nta kindi twamukundiye twamukundiye ikintu kimwe gusa ubuhanga afite mu muziki abantu mumukunda byihariye abantu yagiye afasha mu miryango mu birori by'umwihariko by'ubukwe uzi neza ko ari umugabo ubikora neza cyane umuntu akaburira komantere ashyiraho kwa kundi umuntu areba ibintu akavuga ati ni masamba nyine nta kundi byari byiza cyane muze kumwifuriza isabukuru ababishoboye nyine mu mutungure mumwoherereze za gifts abandi mwitegure mu guru dutike kugira ngo muzaze ku itariki 31 z'ukwa munani mutaramane nawe muri 43 y'ubutore ubwo iyo ni imyaka y'amasamba mu muziki na 33 y'ubutore araza kubidusobanurira mu buryo burambuye ni concept nini cyane by'umwihariko uyu munsi tugiye gukora ikiganiro cy'amasamba ubuzima bw'amasamba n'umuziki nicyo turi bukore yego ntihaburamo utuntu n'utundi ku buzima bw'igihugu no ku buzima bw'abajene mu muco birumvikana nuko mugomba kugura amatike hakiri kare kugira ngo nk'umuhanzi mwakunze mwashyigikiye kandi nawe wabashyigikiye muzamube hafi muzabane nawe mu gitaramo muri BK Arena ku itariki 31 Tonton Thomas ikaze urakoze cyane ariko umeze neza kandi ndabona utuje cyane bitarabaho meze neza cyane bitarabaho ariko mu kazi kenshi nuko buriya nkabira wabonye nyine dutegura mu irahira ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika namaze igihe kinini cyane nsa nk'utuye muri stade amahoro kubera imyitozo hanyuma noneho nanayivamo mpita nkomereza kuri ku gitaramo mo ntegura igitaramo nashize mu mutima wanjye wose 30-40 kizabera muri arena 31 zo kwa munani ubwo niyo mpamvu ngira ngo gutuza si ibindi hagomba kuba harimo no kunanirwa no kunanirwamo gake kuko kuzagira itariki 31 waruhutse kugira ngo uzaduhe ijoro ry'ibyishimo uriya munsi ndabizi nicyo gitaramo kinini kuruta ibindi byose masamba agiye gukora mu buzima bwe niyo mpamvu cyitwa 30-40 y'ubutore masamba ni intore nako tumuzi avuka ku ntore akaba intore ndetse afite abantu benshi yahinduye intore masa reka rero ubwo twinjire mu buzima bwawe bw'umuziki no kubaho kwawe kuko nitugera kuri concept y'igitaramo nibwo turi buze kumenya ngo ubundi umuziki na masamba bahuye bate mukanya uravuze uti ku munsi wa Bikira Mariya iwacu ku munini ngomba kujyayo nka ngasubira kuri gakondo urumwe mu bantu njya numva kenshi bari proud y'ahantu bavukiye bari proud y'umuryango wabo by'umwihariko bari proud ya papa Sentore Athanase watashye mu 2012 ndetse iteka ukabuvuga ko ariwe muntu waguhaye ibi ngibi twagukundiye kubera iki umuntu agomba gusubira kuri gakondo urakoze cyane icyo ni ikibazo cyiza umuntu agomba gusubira kuri gakondo ni nko gusubira ku isoko kuko igihugu kitagira umuco urabizi uko bigenda kiracika kandi igihugu kitubaha gakondo yacyo usanga kijagaraye nta position kigira icyo gituma unarebye nubwo turi buganire mu bijyanye n'umuziki n'inganzo unarebye n'igihugu cyacu cyubakiye ku muco wacyo bira byose mujya mwumva gacaca mukumva itorero ukuntu ryagarutse mukumva girinka munyarwanda mukumva ko na parade none isigaye inatangwa mu kinyarwanda bira byose no kugaruka muri gakondo bimwe mu byo abakoloni batwatse ni intambara rero itoroshye cyane
yo kugerageza kubaka umunyarwanda wishimiye kuba ari umunyarwanda wuzuye neza atari wa wundi wamize bunguri ibyo abanyamahanga cyangwa abandi bakoloni batuzanyemo kugaruka rero kuri gakondo mbikomeraho cyane bikaba ibyo ndangaciro kumenya u Rwanda kurukunda kuruharanira kurukorera kurwitangira ibyo byose noneho bigatuma noneho habaho icyo bita ubudasa bwacu uko tugomba kuba dusa uko tugomba kuba dukora uko abantu bakabidukundira bakabitwubahira bigeze rero ahantu heza cyane kuko iyo bireba n'abanyamahanga iyo baje baravuga ati iki gihugu uko tukizi n'ukuntu cyari kimeze naho kivuye wakireba ubu ngubu uko gisa n'uko kimeze wareba noneho n'abumugani b'abanyarwanda ukabona koko bafite indangagaciro nzima ibyo byose rero ni ibintu tugomba gukora uko dushoboye kose kugira ngo tubirage abato twe tubizi twe turi bakuru twe twagize n'amahirwe yo kugira ababyeyi babiduha kugira ngo dukomeze turwane n'ibyo byose bishobora kubanduza imico itari myiza yabatesha umurongo mwiza wo kugendera kuri gakondo yabo kandi ariyo nkingi ishobora kuzatuma twubaka iki gihugu kikarama kikamara n'imyaka n'amagana kiri muri iki cyubahiro ndetse kikanarenza abarokore rero cyangwa se abantu basenga cyane bakavuga ko gakondo ni mu ijuru asamba bati gakondo yanjye ni ku munini gakondo ya masamba ni ku munini cyangwa ni mu ijuru buriya iyo uvuga abarokore cyangwa se n'abandi si nabo bonyine ni kesitiyo y'imyemerere sinzi aho bahera bavuga ko gakondo ari mu ijuru wasanga no mu ijuru n'iryo jambo ritabaho ahubwo riba mu Rwanda ijuru ni ijuru Rwanda ni Rwanda na gakondo ni iyo Rwanda iryo jambo ndizi mu Rwanda nuko rimwe na rimwe usanga n'abandi bakubwira bagane cyangwa nandi ngo natwe dufite gakondo yacu I think abarundi yewe na impact ya muri Congo nayo iryo jambo uraribonamo ariko kuvuga ko gakondo ari mu ijuru ntacyo byaba uwo ngo yabifata cyo ariko burya ntabwo iryo juru tuzaribona tutarabaye bazima ku isi kandi ku isi yacu mu Rwanda duhera tukaguka tukagera tukanda bya jambo ryiza nkunda kwanda tukanda tukagera kure ibyiza byose ibyo twarema ibyo twakora bijyanye n'ubwenge bijyanye n'iki byose bikorewe iwanyu bikorewe muri gakondo yanyu ngira ngo iyo gakondo tuzashobora kuyimura noneho tunayijyane no mu ijuru tuyihasange ariko gujya kurisha burya ihera ku rugo ihera ku rugo reka twubake gakondo hano maze tuzajyane nayo mu ijuru nuko ese Tonton Thomas wiyibuka bwa mbere ujya muri studio cyangwa ahantu runaka gukora indirimbo yawe ya mbere bwa mbere ndabyibuka nshuti yanjye ndabyibuka i Bujumbura muri televiziyo muri radio televiziyo i Burundi niho hari studio iyo studio ifite piste zigera kuri ebyiri ariko n'indirimbo yahavuye sinashoboye sinakunze kwisohoka kubera ko umvaga isa nk'ijwigira umvaga atariyo so byanatumye benshi tutanakora n'indirimbo nyinshi muri za studio kera nkiri i Burundi nkiri impunzi bituma ibyo ngibyo mbiheba ariko aho maze kugenda noneho muri za 89 gutyo 90 nagiye i Bugande naho masanga studio nazo zitaratungana aho ngaho ndazijyamo
habaho n'indirimbo tunakora icyo gihe twari tumaze no kugira hari hari na groupe y'umuryango yitwa Indahemuka tujya muri studio dukora indirimbo nyinshi zigera nko ku 10 kuko ubwo twagombaga kamem gukora indirimbo nyinshi za mobilisation zituma abantu begerana bakangukira cyane cyane urugamba andane twaze kusanya nyuma ho gatoya muhaburira fungura tuba tuzihaye muhabura zitangira gucamo Union Studio hanene nagiyemo iyanjye ubwanjye ibyo byaje nyuma byaje nyuma ariko ubundi bakenshi na niyo ngiyo nabanjije indirimbo yawe ya mbere ya Masamba yasohotse yari iyihe yawe ubwawe uzi neza ko ni Masamba bwa mbere ngerageza umuziki tarabye ibintu byo kuririmbira mu rugo mu gitaramo nagerageza kuririmba uturirimbo twinshi cyane nkanaririmba n'izindi zirimo duwawe zirimo ngwino wanjye ariko nari muto mfite 14 natangiye guhimba kera cyane 14 15 noneho kubera ko nari mfite data uzi guhimba kandi wahimbye kuva kera none akazikosora akazigira neza akazitunganya ariko azitunganya ubwo naratangiye nageze muri phases noneho yo gutangira gukorera amafaranga kariya yanjye natangiye kuyubaka i Burundi utangira umuhanzi utangiye gukora utangiye kugira amafaranga wabaga mu rugo urabasezereye ujye gufata ghetto yawe bo bya studio mbandabinda n'indirimbo mbandabiretse no ntangira cyaracyari ubwo twarimbaga izo ku interpreter cyangwa izo ndirimbo za kera cyane z'ikinyarwanda abantu bakundaga nizo papa yari yarahimbye nkajya nziririmba ko nari mfite muri bande nari mfite hari izo bita Golden Sound naririmbyemo i Bujumbura hari n'izindi hari indirimbo twarimbaga cyane cyane igihe naririmbaga reggae watangiriye muri reggae ni reggae cyane yewe ndi mureba na reggae niyo nizo ndirimbo zanjye se bizana nakundaga reggae cyane natinze ndi muri reggae cyane Bob Marley ni umuntu nabonaga nka prophète ndazikubita cyane amarege ndayakubita no kuyabyina ndazi kuyabyina muri tempo nziza cyane hanyuma nza gukunda indirimbo z'igiswahili za ndirimbo za malayika n'ibiki byose ubwo ariko niko nakora nako nahembwa nyuma tuza kubiganira turaza kubiganira ni naho mpera mvuga nti kariyeri yanjye yatangiye aho ngaho ntangiye Bujumbura yego itangira ntangira kuinterpreta nkubitamo uturirimbo dukeya umuziki wanjye utangira gukomera gutya ariko ibijyanye na studio byaje nyuma sinabibonaga nka priorite kuko numvaga anytime nimara kugira stabilite nziza maze kugira amafaranga meza nzashobora kwinjira muri studio no ngakora ibintu byiza biremereye benshi bakuzi nk'intore Masamba bivuze ngo ubuzima bwawe waratowe kuva kera ari uguhamiriza no kuririmba uko yibuka ukiri muto ugitangira guca akenge muri 6-7 aho ngaho nibwo umuntu nibura aba afite memories z'ubuzima bwe niki cyaje mbere habanje guhamiriza habanje umuziki niba harabanje habanje guhamiriza nahamije mfite imyaka 6 njya kuri scene mfite 7 hari abantu hari famiye z'abantu bakuze bakuru cyane tujya duhura ahantu nasohoye nk'umukobwa wabo cyangwa se batashye ubukwe akambwira ati uzi ko mfite udufoto twawe ukiri muto twaheze ati ndamubwira nti tugomba kuba ari tw'i Burundi sesiyo ati cyane tw'i Burundi ati warambyiniye mu bukwe bwanjye ye icyo gihe yego ari umuntu w'umukecuru cyangwa se ari njye na mukuru wanjye twarahamirizaga ibintu udashobora kumva ideja 7 mu myaka 7 deja nari ntangiye kujya kuri scene imyaka 8 nari narakana kazi guhamiriza kazi kubyina udashobora kumva hatangiye guhamiri kubyina hanyuma noneho abantu bagiye banatandukanya kubyina no guhamiriza yego kubyina
no kubyina iyo hari indirimbo iyo hari indirimbo guhamiriza n'iby'intore yego eh harimo umugara harimo inkindi harimo ikondera nibyo harimo n'umuhamirizo yego that's why bitwa bitwa guhamiriza so guhamiriza byo byaje arano yuko niyo harimo indirimbo harimo abagabo babyita guhamiriza oya babyita ibyo ubu ikibi deja niyo myaka niyo kubyina ubutaraba intore ishimitse ishobora kujya mu ngamba guhamiriza guhamiriza nuko uba noneho ushobora no gufata n'icumu ugafata n'ingabo ukambara bira byose wabonye by'intore umugara inkindi ibikubwe inkomo ugahamiriza eh ubone bwo byitwa kuri murahamiriza eh abaho guhamiriza abaho no kubyina abaho n'ikintu shaka gukosora abantu bazi ko kubyina byitwa ngo kubyina maraba amaraba ryari torero ry'ibugande ryabyinaga ryabyinaga ryitwa maraba ryitwa amaraba barafite itorero ryitwa maraba babakobwa bakagira n'itorero ry'abahungu rihamiriza nkuko nakubwiraga ryitwa indamutsa so kwita kubyina ko ngo nguriya ngo ngabyina maraba ntabwo bibaho nikosa ntibaza nonge ko byumva nababyinyi se mbikosoye kubwa bwa nyuma kandi iyo mbivuge ku isimbi mbanze ko bishobora kugera hose aho bari babyina bafite amatorero aho kubyina maraba aho bari babyina bafite amatorero n'ubu bakigisha bakigisha abana ntibazongere na rimwe kuvuga ko bigisha maraba bazabiye bavuga ko babigisha kubyina babigisha gushagirira babigisha ikinimba babigisha ikinyemera babigisha gutagurira bene izo stili zose zijyanye no kubyina amaraba ntayabamo ntabaho amaraba n'izina ry'itorero n'ese ugaho ntubabyinnye amaraba bazabigenza bate oya babaza oya banza batakina ariho harabayabyinnye igihe kinini ntabwo bakiyabyinnye ntabwo babyinnye amaraba babyinnye izo mbyino nakubwiraga zirimo izo stile zose mubwiye ariko ntago babyinaga maraba maraba ni izina ry'itorero nkuko hari inyamibwa hari inganzo ngari hari ibihame hari garukurebe hari indatirwa bahizi nuko rero harimo n'amaraba n'indamutsa n'ibindi byose so njya mbyumva kavuga nti ibintu nzabigenza umuntu akantu aho ya murara natinye akambwira ati musambuzi ko nguhera kubyina maraba neza ntiye mbyina maraba n'ibiki byo ngibyo no guhamiriza umbwira ni ntwatwa se umbwira ni kinimba ni kinyemera ni gishakamba ni no so ntago ari bagomba kumva ko abantu babyina iyo babyina yarabakobwa cyane cyane harimo umushagiriro harimo gutagurira harimo gushinga icumu harimo kubyina stile z'intwatwa harimo zigenda zitandukanye habaho guhamiriza noneho hakabaho imihamirizo abikotaniro ibihame indege nyina wa cyoya iyo ni amazina imamirizo ni myinshi cyane Tonton Thomas naguciye mu ijambo. Yego nakubwiraga natangiye mpamiriza. Gato reka harakantu ngira ngo udufashe. Yego. Njye numva imbyino bita intwatwa. Ariko umuntu yabivuga akavuga intwatwa. Mu Rwanda se ko nta bwoko buhaba mu mbyino kuki bitavuyemo. Ibyo nta kintu bitwaye kuba haba indirimbo cyangwa imbyino zitwa intwatwa. Ntacyo biba bitwaye mu buzima mu Rwanda rumaze kubamo uyu munsi. Cyangwa ni imbyino runaka zizwi zabayeho mu mateka ni imbyino zabayeho zabayeho kuva kera kandi usibye zo nta zindi zigeze zitwa nkuko wari ugiye kubizana ngo zitirirwe swadiza bya bindi baba bimwe bya kera bimwe bijyana na moko nta mbyino z'imputu zibaho zigeze sintinya kubivuga ko ndi Ndi umunyarwanda kandi ndumva aho washaka kuganisha kubyintwatwa nta mbyino z'imputu zibaho nta mbyino z'intutsi zibaho ariko habaho still yitwa intwatwa kubera ko yari abantu burya n'imbyino nyinshi n'ibyo tuzi ahandi usanga tubikomora kuri bo bakagira rero umwihariko wabo bakagira n'ibyo bita la polyphonie n'abazungu baranabivuga la polyphonie de batwa yego yo ni style
inazwi ukanayibona mu ndirimbo zabo ukanayumva no mu makondera burya nabahanga mu makondera so izo ngizo zo ziri zibaho ziba muri bagore beza ziri muri bene imana ziri muri uwejeje imana ziri mu izo ni still za mu mbyino nyarwanda mu mbyino nyarwanda zitwa intwatwa nuko kugeza kuri uyu munota ntago barabona irindi academy rwandeze ntago irabona irindi zina ibyitirira that's why nubu turacyakoresha ndashaka kumbyinira intwatwa yitwa ibyinihi ndashaka kumbyinira intwatwa isobetse intwatwa ikaraze donc habaho iyo style ibaho donc hari abantu bakabivange ngo babijyane mu bindi ni imbyino nyarwanda gusa ni imbyino ni kwimeze c'est une polyphonie ibwoba irimo ubuhanga udashobora kumva yego noneho ari nige nange mugani wawe nigeze kujya iburayi barabimbaza bati mu gihugu cyanyu cyabayemo ibi nibi ku mugifite intwatwa bigenda kandi mwakabaye mugira inyarwanda gusa ndiyo style navutse ariko nyumva na badata nyumva na basogokuru nyumva n'abantu bose indirimbo n'imbyino niko zitwa kandi byirwa n'abanyarwanda muri rusange ntago bavuga abyina bose cyane nuko twari tugeze rero ku cyabanje ari ukubyina no kuririmba kuririmba biza bitese kuririmba rero biza byaje bitugwa kuri Masamba data amaze kubona ko maze guhamiriza ndacyari gato maze kumenya kubyina pardon ko ndacyari muto sindahamiriza hanyuma mbere yuko njya guhamiriza mu myaka 12 gutyo cyangwa 13 abanza nkubita muri korale avuga ati korale burya korale ifite ubundi buhanga bwubaka ijwi ry'umuntu bu discipline la voix y'umuntu kandi bukaguha kumenya timbre yawe kumenya couleur kumenya ko ijwi ryawe rimeze kwa kundi bakujyana bakavuga ati wowe ririmba tugushize muri tenor tugushize muri bass tugushize muri alto tugushize muri soprano bari detecta mu yandi gutyo urazi ukaririmba ni audition ukaririmba bakakumva so jya natinze ndiba muri tenor noneho kandi rinafunguke sinamenya iyo mibare ye hanyuma yari y'abagatolika cyangwa yari y'agatolika y'agatolika mwari hano i Kigali cyangwa mu ngagari Bujumbura yitwaga Saint Cecile aho hantu eglise yo yari Saint Joseph abazi mu ngagara amitwa Karcitro Saint Joseph ngari yo mateka noneho nyuma nk'imyaka ibiri arambwiye ati noneho ubu rero ngiye kwigisha gakondo bibi ntambara nawe kubera ko ubona atangiye gukora indirimbo zo hanze zirimo izo nakubiragaza Bob Marley na ziriya z'ibiswahili na South Africa arabinyigisha ariko nkumva ni ibiririmbo bikwiriye abasaza ntabwo ari ibya masaza biteye ubunebwe birimo amararo birimo za rwaninka birimo indirimbo z'ingabo birimo indirimbo z'inka zo kuvuga inka z'amahamba z'ikizi ibi ntambara nawe kandi ubwo niko ntera football noneho arinsista areba avuga ati aracyari umwana nta kamaro ko kumu arandeka nkora byombi nkajya ntoroka nkagenda ngacuranga nkagira iki buriya urananyibukije n'ibintu twakuze tubona ino mutsara yego ndamuzi yego twari duturanye yaririmbanaga na Robert Rudatsimburwa niba twari duturanye hafi mu ntambwe ebyiri twabaga mu karitsiye mu ngagara hano bitwa muri karitsiye 5 tukajya tugenda kumva ukuntu bacuranga gitari tukirwa twumva barimo baririmba indirimbo zitari n'inyarwanda z'indirimbo zo muri za zimo jazz zimo blues popo ni umuhanga cyane muri blues popo twari duturanye mighty pop mu karitsiye yacuranze kera cyane n'abantu bacuranze kera Rudatsimburwa Aimable Rudatsimburwa Albert hanyuma abo ngabo bose twari kumwe bacuranga izo hanze harimo na rimwe bagakubitamo izi wacu ariko noneho badukundisha izo cyane cyane
twumva ko music yo hanze jazz blues n'izindi reggae cyane cyane zari zigezweho hari ari no mutipe w'umuhanga witwaga Jaga Blue ibyo ikaba intambara rero hagati yanjye na Sentore nyuma umubyeyi aratsinda ndamuyoboka muyoboka kare ndetse mubera n'umugaragu aranyigisha abinkundisha ku buryo natangiye kuririmba mararo na zarwa n'inka ubu ni indirimbo z'ingabo zikomeye zikuru natangiye kuzirimba mfite imyaka 15 gutyo 14 ukazishobora kandi nkazishobora nkazikaraga nkazigeza hejuru so ubwo rero nuko natangiye rero kuririmba ndetse ntangira no guhimba n'indirimbo ariko nkazihimba nkiri muto ntashobora akaba ari we unkosora nuko natangiye très petit nuko nabyumvise ati mbere yuko mba umuririmbyi narabanje mba umubyinnyi mwiza birumvikana abantu baciye mu maboko ya Sentore abenshi ni abahanga abantu bamubonye akora ako kazi k'umuziki abenshi ni abahanga hano mu gihugu by'umwihariko mpereye kuri Lionel Sentore akoze indirimbo nziza cyane buri munyarwanda muri iyi minsi aririmba wangabiye indirimbo nziza cyane nawe ubushize nabimubajijeho ndamubaza ariko buri muhanzi uturuka mu muryango kwa Sentore mu muryango mugari wo kwa Sentore kuko umuryango we ntago ugarukira kuri Sentore gusa ni umuhanga mu kuririmba ariko iyo bigeze mu kwandika biba akarusho ndamubaza nte iyi ndirimbo yandika byaturutse ku buzima wabanagamo n'umuryango na Sentore no kuba hafi y'amasamba cyangwa ni wowe ubwawe wivumbuye usanga nawe ufitemo ubumenyi n'ubuhanga bwo kwandika ibintu byiza ku buryo umuyobozi w'igihugu agera igihe akavuga ati iyi ndirimbo ni nziza kuko nawe ubwe yarayikunze twabibonye muri campaign umuryango wo ukayikunda mu buryo bwihariye kandi ni indirimbo bivuze ngo umuntu yaricaye yaranariza yumva yuko amagambo ayigize ari meza kuko atoranyije mushobora kuba mugira tushe yo kwandika neza cyane iwanyu kwandika muri famiye twagize usibye abahanzi baririmba n'abagiye twagize n'abasizi abasizi benshi kugira ngo uzanyandikire indirimbo sizi kugira ngo nzemere kuba nafata ijambo rimwe ryawe ndishyire mu ndirimbo nibyo nanjye hari amagambo ntira kuri Munzenze ntira kuri Sentore ntira ku bantu benshi b'abanyarwanda no mu bitabo ngasoma ibyinshi usanga abo bakurambere bacu barabikoze iyo rero wagize imana ukababa hafi ugatamara nabo nk'abo ngabo ba Lionel na ba Sentore n'igihe ngiye ngenda basigaye mu maguru ye basigaye na ba Daniel n'uwitwa Manuel ucuranga inanga abo basigaye Daniel akaba umuhanga cyane ku nanga cyane babo basigaranye nawe bagira ibyo bamukuramo byinshi cyane hanyuma rero uwe yari afite ubuhanga bwo kumenya no kwandika akanakwigisha guhimba akanakwigisha no kumenya kwandika ariko ubundi shema genoza n'amazi ashyushye ariko ubundi no kushaka n'amagambo handi hirya no ku bandi b'abahanga icyo ni kimwe ikindi cyo kumenya kuganira n'abakuru cyane buriya ngiye nakunda kuganira n'abasaza nibo bari cyama cyanjye nkagenda aho bavuguza nkagenda aho baganira akaba ariho nkura amagambo amwamwe ushobora gukoresha mu ndirimbo abantu bifuza kunyandikira lyrics cyangwa text birabagora cyane barananiwe hari n'abandi banzanira bati turayifite nayireba nkavuga nti wakoze ariko ntabwo biri kugwamo iti ntabwo bigwamo na gato ukabona ko bimu complex ariko nk'aho wavuga uti abo bakurambere bakoze byinshi baraduforumye ku buryo kwandika bitaba ikibazo gikomeye cyane iyi mvura se turayikorera iyi ntabwo ari imvura ni utuntu twibikwa mu biti kandi no kwandika ndabizi kwandika ndanabikunda hari n'abandi ahubwo nkosora indirimbo nyinshi burya ngenda nzikosora z'abantu bamwe bandika none Tonton Thomas imyaka 40 ukora umuziki ni igihe kinini cyane uyu munsi tubona abajene baririmba babahanga pe bitarabaho nk'uko bivuga ariko akaririmba imyaka 2 akaba agiye mu itabi akaririmba imyaka 5 akaba bivuyemo akaririmba umwe
bati bamufunza akaririmba itatu ati ati urumva batangira noneho kujya kumusoza gatukana nabandi bikaba ikibazo umuntu agahita ariko muziki kuba amasamba mu buto bwe ataratanye ngave mu muziki akawugumamo wa murongo wa Sentore ukawugumamo uyu munsi ukawumaze imyaka 40 uririmba kuva icyo gihe kugeza uyu munsi kuki utegeze utana ngo ujye mu bindi ujye mu bigare ujye mu bintu bidasobanutse kugeza ubwo umuziki ukunanira cyangwa uva ngira ngo namahirwe shimira Imana cyane kuko ntabwo nigeze nta nubwo nigeze mu rugo busore nakubwiraga ngo ngiye mu yindi muziki nyikunde kurusha iwacu kubera uburere data yampaye kandi akambwira ati ndashaka kukuremamo umunyarwanda wuzuye in fact n'icyo niyo devoir bijya tugomba kukuremamo umunyarwanda wuzuye kukuremamo umunyarwanda wuzuye uko ubyibuka se yabigenje ate kujya mu masamba ube uri kwiziza imyaka 40 yego yampaye umwanya we uhagije yari umukozi ukorera leta yava kazi akaza barangije akazi akaza akadukusanya twese kadutaramisha turejo iwacu abazi abo muzaganira bose twataramaga buri munsi uko dutarama rero niko nawe akubitamo ibintu bimwe byo kutwereka indangagaciro no kutwigisha cyane cyane za message ngomba kumera gutya umwana w'umunyarwanda mera cyagera cyane no kugukundisha igihugu no kumva ko bizanagera noneho ukanitanga ukanava mu byo urimo ukagenda ukajya gushaka icyo gihugu cyawe atubwira ko nubwo turi Burundi hasi wacu nta nubwo ashobora kuba heza nk'iwanyu uri wabo umuntu tuje haba heza so rero agenda bitwigisha anatwereka noneho n'ibishobora gushobora kutwangiza mu buzima cyambere ikintu gishobora kwangiza ni inzoga inzoga zigira gakungu keri Bujumbura twagiraga ibyo bita amaligara amaligara twabyitaga ligara umunsi turagira kuri ligara ya quartier 5 batire ligara byabaga ari iki kuko nano kera abajene bagiraga ngo kujya mu ligara byarabaye ibyo ligara naho habaga ligara ligara rero byari abajene bahuye ahantu nkaha umwe akazana byeri undi akazana itabi undi akazana ibisazi bye undi akazana aho hantu hakaba ibiganiro hashyushye bitarabaho distraction imeze neza iryoshye hanyuma rero ibyo rero twagiraga mu bintu by'amarigara akambwira ati noneho ibintu bijyanye n'udukungu n'amarigara ntacyo muzabivanamo nta bwenge burimo birabyihorere byarabitubuza hanyuma nk'uko nabigeze kubiganira ku papa sinigeze mbona Sentore anywa inzoga kuva yabaho yigeze anywa inzoga nta nzoga yigeze imugera mu kanwa nta n'itabi rero umuntu ufite discipline uzinduka agakora siporo mu gitondo akajya none akagenda tubibwira ibyo byose arambwira ati ikintu cya mbere gishobora kwangiza muri discipline cyane cyane ijyanye n'ubuhanzi ni inzoga inzoga burya zihamagara abagore akajya muri ibyo ngibyo bikakurangaza ibyaha mu byaha no no kutabikora bisukuye bifitemo hanyuma noneho hakazamo n'ikindi cyo kumva ko niba wakunzwe wagize success ukamenya kuyirinda uko uyitwaramo uyitwaramo iyo yari devise eshatu success inzoga abagore ibyo bintu bitatu bimaze kumenya kubijera ubuzima bwawe uzabaho hanyuma ukaba uri umuntu utagenda mu bigare udakunda amarigara akatwigisha gukunda siporo cyane ati iyo izajya ibukipa ku buryo uzabura umwanya kandi ugira ubuzima bwiza ibyo rero byatumye noneho mbikuriramo noneho bituma nshobora kuba ntena uyu mwaka nkaba ngiye gukora tumajine mu myaka yanjye ngiye gukora carrière de 40 ans karantano kuvuga kariyeri ya karantano kuvuga ngo ubya kariyeri umuntu ayifite igihe atangiye gukorera amafaranga atangiye kumva ko ubuzima bwe ni buriya nibwo uyita ku iyo kariyeri yawe wamaze no gutangira kuyumvamo watangiye no kuyiprefera
eh kandi noneho iranagutunze so ngo kuvuga ngo washize imyaka 40 masamba atangiye nibura gukora ku ifaranga gukora eh nakoze ku ifaranga igihe cy'imyaka nk'ine ine itanu i Burundi ngitangira nyine kwinjira mu spectacle hanyuma noneho njya ku rugamba njye kwitanga nk'abandi bose bafite iyo nyota yo kubohora igihugu cyabo of course nibyo najyagamo byarimo fundraising byarimo amafaranga byarimo ubushobozi bundi bwinshi ariko kubika ariko ntabwo byari byanjye byari bya cause eh kuko iyo bibi byanjye byo nyine njye wabibonye uko byari bimeze ubungubu nanjye mba ndi Bill Gates cyangwa ndi by'igihugu ndi Bill Gates cyangwa ndundi wundi kuko ibugani nakoze za fundraising mbona ukuntu abantu batanga amafaranga of course harimo n'ikintu cya mobilisation no gushaka igihugu ibyo rero byanashimishije numvaga ko inganzo yanjye igize akamaro so iyo periode nayo iraza ariko urumva nkomeje muri domaine kugeza noneho n'umuryango ubonye ko ya moyen yo ntagiye muri byinshi ibi ngibi byonyine bikenewe bifite akamaro ngomba kubikora ndabikora bihagije none se iyo ngaruka rero kuvuga no gutaruka iyo ngaruka nkagira mu Rwanda tukarukabuhoka rukiyubaka from zero ukagera aho rugeze heza ndavuga nti reka mfite 40 ans de carrière ariko menye ko no mu myaka 40 ngiye gufata carrière yanjye y'inganzo uko nayijyanye iyo ngendo yose kuba ntarahungabanye ngo njye mu bindi ariko nanone sinshobora kwibagirwa yuko mu myaka 40 harimo 30 yo kubura iki gihugu kandi nari impari niyo mpamvu byabaye 40 na 30 yego buri ubwo niho tugeze niyo mpamvu biba 30 y'igihugu cyavuye ku busa kikaba kigeze ahantu heza hishimiwe hubashwe buri wese yifuza kurubamo no kurukoreramo ariko bitanyibagize amateka ya y'uru Rwanda aho rwavuye nuko inzira rwaciyemo nzira maraso iyo myaka 30 ikava muri ayo maraso ikava mu busa ikagera heza haryoshye kandi iyo nganzo biri kumwe yego muri 30 twishimira twese noneho ubu ngubu tumwe turishimira imyaka 30 urabonye n'umunsi mukuru wabaye imyaka 30 ukwibohora imyaka 30 yo kwibuka imyaka 30 noneho ya y'urugendo rw'inganzo ya masamba ariko noneho akabamo noneho yose tuyishizemo iyo 40 rero yego kaba 30 40 ariko byose byubakiye ku butore ni intore masamba niyo mpamvu ari ubutore hanyuma ibiganiro nk'ibi ngibi bikurikirwa n'abakiri bato urubyiruko kandi iyo umuntu akoze ikiganiro nk'iki gikina masamba ntihaburamo umujene abantu bakiri bato bavuga bati wakwigira kuri ibi bintu iyo uramukunaniye se ntore bya bindi urubyiruko abakiri bato bananira imiryango ushobora kuba atararezwe na mama na papa bamubyaye mu nda ariko akarerwa n'umuryango iyo biba bya bindi by'uko umwana ashobora kunanira umuryango ntakurikize inzira bamweretse mu masamba bari he iyo utumvira sentore ukigira mu irigara ukigira mu matabi ukajya muri bya bindi nyine bajene bamwe bahisemo kujyamo ntibinarangire neza mu masamba bari he ikintu cya mbere unyanyibukije cyiza nashaka kuvuga iyo ugize imana ukagira umubyeyi w'umugabo wahabaye akahaba mu burere bwawe kuva uri muto ukazamuka uzamuka neza cyane ko of course uba ufite mama wawe utashobora gutana nawe buri umubyeyi w'umumama mu bana ahantu hose ariko iyo ugize presence noneho y'umupapa nibwo wumva umuntu wese
ashaka kwirahira se cyane soko abayibagiye nyina nuko se yarahari yarahari mu buzima bwe bwose yego nirara ni ibintu bidakunze kuba nuwo ibikunze kuba bizwi nuko numugabo ugiye gushakisha ubuzima mugabo kavana akajya mu Mozambique akava birare kavana akajya mu bindi bihugu akabibura yakabahande agasiga umwana akava mu cyaro akava iki umwana akarirwa na nyina akazamuka ari kugize imana noneho papa akabahari umwana azamuka neza cyane aza uranamureba niyo muganire ko nuko umwana afite equilibre yuzuye ya nyina na se wanaganira n'abantu buri yagiye ngira ikibazo kikamangayisha yo nganira n'umuntu nkumva aravuga nyina cyane kavuga nyina mama yagize mama nini izina umwita agahungu ka nyina waba umuhungu wa nyoko cyangwa ukaba n'umukobwa wa nyoko ariko mama cyane intera ubwoba mpita numva ko nta presence ya se yahabaye ntabwo umwana ntabwo mu biganiro n'umuco wa Kinyarwanda umuntu avuga nyina cyane ko mama arahari mama we nyine mama arahari niyo byagenda bite na papa yagiye mama arahari nakabura ntikaboneke yego naho umugabo we yaragenda akakora n'abandi bana hirya n'abigira ako se ntago mama w'umuntu cyangwa iki izo ibyo bintu babijyamo so utangire kuganira ukavuga mama ukamurata ukamuvuga ubwo abandi bavuga bati data yakoze ibi nibi yarashaha ngaha yagaruye ahangaha yagiye ahangaha wowe ukavuga nyoko cyane ni byiza ariko mpita numva ko harimo papa habaye uwo mwana rero nta equilibre yuzuye agendana hari ikintu kimuburamo anageraho akagira frustration akavuga ati kuki uwo turimo tuganira arimo ambwira babiri beza bakunzwe nkavuga papa gusa so ngiye rero nagize imana data yarahari ntigeze ajya mu kabare ntigeze ajya mu bindi yarahari tukagendana akaduherekeza mu mupira twava mu mupira akagenda akatwigisha guhamiriza abantu barabizi uzababaze babaye Burundi ahantu yitwa kuri Drago twakinaga umupira tukayakaduherekeza twahava tukajya kuri Saint Albert akatwigisha guhamiriza il était tout temps turi kumwe nawe yarangiza akakubonamo ubuhanga mukuru wanjye arazigwamiriza cyane akambonamo ubuhanga bushobora kuzaririmba bushobora no kuzamusimbura mu kumenya gutoza akangera muri iyo domaine akamerekeza ku ishuri agakurikirana amanota akagira ibiki ibyo rero bituma bivaho nkumva ndamwirahiye nkamwirahira nka niyo niyo nsuye mama ndamubona yicaye nkabona data baricaranye barimo baraganira nkabitaramo n'urwenge ubona mama gusa ahantu ari kagugu nkabwiye mama ndabona unezerewe cyane nta sentore mwicaranye aho ngaho rero nabazana urwenge ati wese nuhari nindi kwahitane ati ahubwo ngwino wicare iruhande rwanjye ubwo rero nkatangira nanjye nkamenya icyo ashatse kumbwira ati ngwino wicare iruhande rwanjye ahita amenya icyo ashaka kumbwira ngo nangire muri mwibutse mwibutse se ngahera rero kuzandirimbo za ujye ugira igihe uraririmbira mama byihariye byo kumutaramira data yambwiye n'indirimbo yakoresheje amurambagiza yari iyi zose indirimbo ya mbere yari iyihe mungu we ni nyinshi cyane burya akaririmbo yakundaga kumuririmbira nawe ku buryo ushaka kumushyira muri mood uhita ukaririmba ako ngako ndakibagiwe gato arizo aririmbye data ari Nyanza mama ari ku mayaga noneho hari ukuntu bahuraga no kuza kiliziya ariko ndibuka noneho bamaze kubana data yasohotse sentore yagiye yataramye yatinze gutaha nari mfite mama urakara noneho yaza hari igihe mbiganira n'abantu bagapfa bagaseka noneho yaza akaza yakererewe hari igihe mama rero yafunze yazimije amatara ibintu byose atumva ukuntu byagenze noneho papa akavuga ati noneho ndamuca he noneho ubwo ni muguhosha uburakari bw'umukunzi ati ndamuca he se mukabyara ngo noneho ndabigenza agaturuka ahantu kure cyane aririmba noneho mama nta buriya ntabwo buriya ntibaza kubeshya nta mugore uryama umugabo akiri hanze nta bitotsi biba bihari ahora yikanga ko arakoma yuzi mbese ko ahari atari atavuje noneho ubwo mama akadukangura
ati duturi cyasko kirakije yati kiratashye dada masakize ariko kubera ko papa tanwa twizeye ko gusa yatinziranirira itaramiye kuna gutarama uko yenda avance aririmba izo ndirimbo zose indirimbo nabonye nicyo gituma nanayikoze kubera ko yanze kumva mu bwonko n'indirimbo papa yageragaho mu mazu mato twabagamo yitwa babitaga Bergede y'utudirisha duto duto ibujumbura kabagara kadirisha ibujumbura ashyuha wasanga benshi bagafunguye kugira ngo akayaga gashobora kwinjira donc kari kari gafunguye papa kaza kinjira ku irembo ufite imbwa zitangiye kumoka ziramuzi hari ukuntu imbwa imoka imokera shebuja hari ijwi wagira ngo nayo irimo iraririmba isa nkaho nayo noneho papa agaturuka hariya ati mama data mama shenge mama we woka wahuye ngwino nkwihoreze nyabusa wishiriye agahinda ndirimbo sizapfa nyibagiwe ninyibukira kuri papa aririmbira mu idirishya ubwo mama yarakaye nyine bya bindi akajya byagaseka oya mama rakaye natwe turamureba natwe tukagira ubwoba ariko yakomeza akaririmba igihe none akavansa ati ndagukunda nta buryarya wemere yuko ngukunda pe umutima wanjye nturambirwa jyewe nzapfa nkwikundira nkabona mama atangiye guseka atangiye kumera neza agasusuruka ku mpande zose zose uko arenye naho wasanga batakuvuga bamwe bashyamiranye ku rwanda siyoye intore nkakwegukana noneho tukabona uko yari muri saro agenda yegera tukaza kumva umuryango arafunguye papa noneho agatangira igitaramo byatangira tugatangira ati mwese mujye mu gitanda ejo hari iyo fason yo kumenya ko wakoze amakosa watinze ukamenya ko uri bwinjire ni wari wabibona ahangaha mugabo yinjiye mu nzu ari intare n'imbeba zigahunga n'imbwa yaryaje wavugaga ikamuka nk'umukiri umuriro iramwumva ko akubita iyo wishimye imbwira kumenya utavuze oya ni ibintu ibyo nabibonye rero gutahuzi ko uri mu makosa wakererewe abantu baryamye ejo ugataha ubisasira indirimbo nabibonye data bikora ibyo rero byari ibintu nagendaga mwigiraho tumutwishire ndabikora nanjye iyo nabonye umuntu twacuditse turi inshuti cyane nkabona arakaye simbura indirimbo muririmbira uwo mwanya urakabyara uvuze ikintu gikomeye cyane masamba afite igitaramo cy'ejo tariki 31 z'ukwa munani ni n'ukwezi yavutsemo akaba arimo araduteguza ko azadukorera igitaramo kidasanzwe ni nacyo cya mbere kinini nzi mu buzima bwa masamba ngiye mumenya ubwo mu kanya turaje tubabwira uburyo bwo kugura amatike ariko hari ikintu uvuze gikomeye nkeka ko abantu benshi banibazagaho ntibabone igisubizo masamba akunda kuvuga sentore cyane abo kwa sentore bavuga sentore cyane ushobora gusanga hano muratekerezaga yuko masamba si ko atavuga mama kandi mama arahari ariko numvise impamvu udakunda kumuvuga cyane kandi mu kiganiro ngo ubone masamba avuga mama kandi nzi neza ko muri inshuti ni iyo mitekerereze ni intekerezo ya sentore y'umugabo cyane ntumvuge mama cyangwa hari ikindi tontomas oya mama arahari mama ni mukuru arashaje ni mukuru akora hari n'umubyeyi mwiza cyane ndamuvuga ndanamuririmba niyo mpageze na ubu nabaye mu kigo cya data ubwo nanjye mutware iwacu mu rugo iwacu nijye mutware iyo mpageze ambonamo sentore n'abandi bose baba bazi ko ibibazo byose ngomba ku bagomba kubimbwira nkabitunganya si nakuze ntumva umuntu arata nyina cyane amuvuga muri byinshi kuko numvaga ahanini ariko wenda ni muri icyo gihe ubungubu ho
urabizi buryo umugabo ashobora gukangata agakora ibyo ashaka byose ariko buryo agirwa n'umugore umugabo agirwa n'umugore wumvise ukuntu ubwo bwoba bwo kwinjira muri iyo nzu agatekereza ukuntu ari bwinjire mu nzu ye kandi ari umutware agahera ku irembo asa nk'uvunyisha kandi ariwe akavunyisha mu ndirimbo nuko yashakira ngo areme amahoro yinjire noneho wa mu by'ukuri umugore niwe niwe mutima w'urugo w'urugo twese turakangata ariko iyo tugeze imbere yabo turabigira hari n'abandi banga kwitwa ngo ni inganzwa ariko ni ijambo ritaryoshye ritameze neza ariko umugore wagutegetse neza wakuyoboye neza ubugize amahirwe menshi cyane ibyo rero ni ibintu iyo ubaye inganzwa ngira ngo ubutsinzwe oya kuba inganzwa ni ikijambo ariko umugabo numvigeze ni ikijambo kitameze neza ushobora kwitwa kuba umuyoboke bikagira uyobotse uwo mwubakanye uyobotse ukuremera abana bagakura bakagukunda umugore ashatse yakwangisha abana ariko iyo abikunze ugira amafuti wagira iki arabagukundisha ibyo rero nibyo birakubwiraga nti ni mama ariho mama ni umukecuru ufite imyaka wageze muri za 80 arahari rimwe uzaze mu kwerekera umuntu aganira n'ikiganiro banakimuha akakikubwira so hari igihe rero ngira cyangwa agenda umuririmbira kahe se mu ndirimbo amagana za masaha umuririmbira kahe mama wawe oya mama nkunda kumuririmbira indirimbo akunda cyane yitwa niwe mwiza nyina w'umuntu niyo mwaba mutabanye niwe mwiza nyina w'umuntu ntabwo nabanye na mama cyane kubera ko nagiye ndi muto yego ngo murahura akakwibwira niwe mwiza nyina w'umuntu akanakureba n'impuhwe nyinshi niwe mwiza nyina w'umuntu n'umuti wa myambi niwe mwiza nyina w'umuntu abantu bagende bayumve irahari ariko iyo nyimuririmbiye arambwira ati uzi ko numva nishimye cyane kandi ngashima imana ko yampaye urubyaro rwiza rukunda imana kandi rukora ibintu abantu bakunda ndakumva abantu bambwira ko ibyo ukora byose ubikora mu kugira ngo ushimishe abantu ubikoze n'igihe nijya mubwira ko azihangane arakuze cyane ariko yaranyemereye ko no kuri 30-40 muri arena azihangana akaza kureba iyo gitaramo kuko we akeka yuko ni nacyo mbikoreye akeka yuko gishobora kuba ari nacyo cyanyuma cye ambonye neza kuri sene nisanzwe ko atangiye kurwaragurika cyane Tontomas rero afite igitaramo itariki 31 z'ukwa 8 muri BK Arena ni arena iteguye neza byumvikane ko ku munsi w'igitaramo hazaba harimo ibirango by'umuco ku buryo uzajya ureba buri nguni ukabonamo akantu k'umwihariko kuba amasamba atoza urukerereza bagakora igitaramo kinini nka kiriya mwabonye ejo bundi abanyamahanga bakaryoherwa kuba ari ubatoza ngo bivuze ngo igitaramo azakora kizaba ntako gisa reka tujye ku gitaramo imyaka 30-40 y'ubutore ni igitaramo cyawe kinini ngenzi kuva nakumenya hari ibindi wagiye ukora inganzo yaratabaye n'ibindi wagiye ukora binini cyangwa bito birikorera ku mahoteli nk'igihe wari waratangiye Gakondo Group iki nicyo kinini ngewe nzi cyawe kizabera ahantu hagutse giteguye gute abantu bagukunda urubyiruko urabasaba iki mbere y'uko umunsi w'igitaramo ugera icya mbere ni uko igitaramo giteguye neza maze igihe ngitekereza nashatse no kugikora umwaka ushize ariko hazamo ibindi bintu byinshi bituma tukimura twe na timu ndi kumwe na timu y'abajene barimo bagitegura kandi bagitegura neza bagitegurana umutima mwiza kandi biragaragara ko urubyiruko rwa cyitabiriye ireba aba influencers ukuntu babikora ireba abantu bose ukuntu bareagisa muri Twitter cyangwa se muri izi
social media zose ziriho uf numva nishimye cyane yibura ndi kumwe n'urubyiruko so giteguye neza tumaze amezi bo kimaze imezi gitegurwa ariko tumaze amezi agira nko kurabiri turi mu myitozo buri munsi mushyiraho akantu no kuvuga ngo ukuntu cyubatse n'izi ndirimbo naririmbye ngitangira ko iyo byita 40 ans de carrière naririmbye Burundi n'izi naririmbye ku rugamba zo nahimbye izo nabanyimo n'abasirikare muri morale n'izi ndirimbo naririmbye noneho tumaze kubohora igihugu mu byishimo mu gihugu cyiza n'izihe ndirimbo nahimbiye abageni iyo nsohora abageni iyo ntaho ubukwe n'izihe ndirimbo noneho nifuza kuraga abato harimo faze ya nyuma yo kuraga abato nkabwira nibora hari igihe ubungubu ni mwebwe noneho generation burya iha indi itegura indi nahoze mvuga ikintu kimwe kuvuga nawe biramfasha iyo mbona ukuntu RDF iri advanced cyane mu gutegura abajene b'abasirikare iyo ndeba bagira parade kuri mu mutima wanjye nkibuka parade twakoraga ku murindi bamwe bavuze amajebe abandi bavuze ingoma zitobotse abandi bafata amasahane arizo sembale abandi bambaye inkweto nzima undi yambaye isogisi undi yambaye igitenge cy'ikanga undi yambaye narebe uyu munsi ukuntu abantu barembye basa neza bari ku murongo kandi muri parade y'ikinyarwanda kuko twakoreshaga igiswahili kandi ureba ari abajene nkavuga ni no ni ibingibi natwe tugomba gukora mu zindi domaine ngira imana rero ko hari benshi nahaye inganzo yanjye hari benshi nafashije icyo gihe rero hari na fazi yo kuvuga ngo nyamuneka iyi gakondo iyi njyana y'u Rwanda iyi identity ntizabacike icyo gituma ubona harimo abana b'abajenshi bazaba bahari kandi nzi ko bazahaguruka bagire akantu baririmba kabo ubona ko gafite touch ya gakondo nicyo kintu cyane kivuga ngo iyo ureba ukuntu igisirikare cyubatse n'ibindi byose no mu zindi domaine tugomba kubikora na cyane cyane twe turwana no kugira ngo uwo muco umere neza ushobore gushinga imizi iki gihugu cyacu kigira ubudasa koko butari mu magambo ahubwo ubudasa bushimitse bufite yego amatike Tonton Thomas ahagaze gute ya make nangahe ya menshi no kugeza iyo bigeze muri ibyo sinzi impamvu ntazanye n'aba bahungu babitegura ariko nabo nari nababwiye ngo ntibazagira ibintu bishobora guhenda abantu bazagira ibintu bihendutse bituma abantu bose baza buri wese akagira icyo atahanye akabona Masamba wa afite imyaka 15 afite 14 azabereka 20 ego nzi ko hariho ya 5 ndonguhereko noti 5000 muri arena ni banyeshuri 5 nzi ko hari 10000 hari 15 hari 20 20 hari na 35 harimo 35 nayise ngo ni y'umuherwe nta yindi ni umuherwe yego ariko nukeneye gute hari nk'abantu mwakuranye cyangwa wafashije ushaka gukenera gutera inkunga akavuga ati yewe oya nagize ejo bundi hari umuntu w'inshuti yanjye cyane uba muri Amerika ahitwa Men yarambwiye ngo yewe intwerano yanjye kuva numvise icyo gitaramo ndakuzi nzi byiza wakoze ubikorera mama nanjye urabinkorera ubikorera umuryango ikintu cyitwa umwambaro wose uzambara kuri scene ibyo fakture ni jyewe uzabikora bazanyohereza fakture to harimo abantu rero bafite za initiative nk'izo ashobora kuvuga ati contact rero kuri ari na hoteli zimaze kubesha tu zimaze kuvuga ngo icyumweru cyose turacyuguhaye before yuko izo spectacles ibako uravuze ngo ku bantu bakeneye contact kuko abakeneye supporting mana ashobora kuba ari kure ari muri Amerika ariko akeneye ko yagira icyo akora ku gitaramo cyawe contact rero ziza kuba iyihe turaza kubitekerezaho
itangwe nyuma no turatanga ya masamba dushobora gutanga ya management yanjye kuko mbafite nubwo mfite management ariko mfite agent wanjye wakira ibyo byose nshobora kumashaka kuyimuha turaza gufata iyo nimero tuyandika hano hasi umuntu ukeneye kugira itafari ashyira ku gitaramo cya masamba cyane ni 0788 31 89 99 yego yego 8 2 3 1 8 9 99 99 sinyifata mu mutwe fata mu mutwe yego turacyari batoto Thomas nyine kuri ibyo ngibyo rero Thomas urumwe mu bahanzi bamaze igihe mu muziki kandi bakuze ariko batajya basigara basigara inyuma hahandi usanga umuntu aririmba gusa ariko atazi ibigezwe izi mbuga nkoranyambaga urazikoresha zose icya mbere ni uko reka mpere kuri iyo uzi ko iyo tuganiriye hari utuntu tuza kandi iyo nganira n'umunyamakuru abantu benshi bakunda kubimbaza sinkunda ko nsubiza a plus a tegara 2 papa muri formule ishobora no kuba na 3 niba warize matematike neza buryo umuntu ashobora kuza akadefanda akerekana formule kaguhindura so icyo nashaka kuvuga cyane cyane nkunda niyo kuganira nawe bikuzana mu yandi mu bitekerezo byiza icya mbere ni uko inshuti zanjye nyinshi 80% ni bato n'abana bato ubwo ni ukuvuga ko nabo mwirirwana mu kazi nibo twirirwana kubera ko mba nshaka gutransmeta ubumenyi bwanjye kuri abo bana bato abantu bakuru nzi igihe mbashakira ndabazi nzi aho bari nkajyayo hari icyo mbashakira ariko abana bato bankeneyeho byinshi bankeneyeho umurage bankeneye kwiga icyo gihe mba umwanya wanjye mwinshi nawuhaye urubyiruko bakanza bakambwira n'amaterme yandi amwamwe ntashobora kuvuga ariko nkavuga nti maze ntacyo atwaye niba mudatukana ni ibintu byiza mutwike ibintu bijyanye no kuguma kuri hafi nuko mbana n'urubyiruko rukampana ibigezweho bijyanye no muri tekinoloji igihe imbuga zose ndazikoresha nkoresha Twitter nkoresha Instagram nkoresha Facebook nkoresha Snapchat nkoresha TikTok byose ndabikoresha ubwawe ukagufata utu video ukamenya kuri TikTok na YouTube rero yo kubera ari hafi mu 100,000 amasaha hari n'indirimbo na so nshyashya yitwa Tsinda zo iyo ndabikoresha nkoresha byose donc ikije cyose mfite groupe y'abana baje ndi bakambwira Tonton Mas urubi haje ibi n'ibintu yari n'umunzanire ikindi bigiye bakabinza wanakoranye indirimbo na DJ Marino irimo tu dance tugezweho outside turi waweru ugakora n'indirimbo Marino yarangiza ati ngwino duhimbe akaririmbo dukora ka date yenga mugiye na manini ntuza nindi za nindirimbo abajene bari bukunde n'abantu bakuru itari bagore nawe twa students kandi ukatujyamo eba ambere umuhanga cyane Marino naramukunze cyane arimo azaba hari tuzaba turi kumwe uriya munsi wa le 31 tura tu dance masa hari ukuntu umuntu atekereza ko masamba agomba kubyina gusa agomba kuturirimbira ya majwi ye meza umbonye muri boîte wakomeye muri night club ni kitwa mbyina ibintu biki nabikubwira ariko utuntu turyoshye mbyina of course mbyina ikinyarwanda iyo cyaje muri net club malheureusement aba DJ bacu nabo dukwiye kuzajya tureba ukuntu tubaganiriza bakajya bazana ikinyarwanda kare hari igihe bakizana saa 10 ugomba natashye ariko iyo kije kare ndakibyina kinyarwanda icya kabiri mbyina zuka j'adore zuka kizomba hari salsa nabonye ubyina akavideo kahitse nashatse umwarimu aranyigisha salsa hanyuma nkabyina rege kubera ko nyizi kera gitangira ngakunda rero kizahirwa cyane rumba je suis très amoureux rumba ndayikunda ari ndirimbo nakubonye ndirimbo ya Fally Ipupa ego vala nzela nando kobanga serviste yo ndakunda nkunda rumba bitarabaho ego nizo mu modoka yanjye numva rumba numva la musique française numva jazz na blues ndirimbo yanjye nyiheruka muri studio ntayijya mu modoka yanjye birangiye
nawe umva twabandi ngo yamukoze ibyishimo mbi abandi ariko nange numva nene so ni byo ndabwira abajene rero menshi hanyuma se students zigezweho utwo ngo twagura cyangwa amapiano yose ndamenya nkamenya amadance nkayiga baraza bakanyigisha nkuko nange ubona ntoza abandi guhamiriza kubyina mpamagara abajene bazi gutoza bakantoza amadance nta dance nimwe ntamenya uducharenje nuko bawo nawe uhamagara rimwe ubudukuriki nagiye muri night club cyangwa nasohotse urebe uzavuga uti uri ni masamba nzi cyangwa nundi muntu yego mbanabaye alake yo kugumana n'abajene ugumana uburi ya layune bakwigisha byinshi bakwereka byinshi burya rero ngo wiga arutuwanga hahirwa uhora yifuza kwiga buriya turiga ukarizarinda no muri filozofi y'isi ubirebye umuntu avuka ashaka kuzaba umujene yego umuntu agasaza ashaka kongera kuba umujene yego tujuru jene eh ugomba guhora uri umujene wowe nta burya gusaza ni ngombwa abantu bose bajyayo ariko nta nubwo gusaza bibi cyane ni gusaza mu mutwe kuri uvuga uti mbo ubwo mfite imyaka 70 kabaye 80 kabaye singisha ntugisha kujya kuri plage ntugisha gufata voyage kujya ahantu ntugisha kujya muri ahantu hari pub ngo uryoherwe yego wenda wari umuntu ukunda kwifatira akantu gahiye keza cyane a très bon vin yego un bon restaurant nabikoze mfite imyaka no ushobora kutabikora kenshi ariko no gusaza kenshi ni mu mutwe uzarebe niyo mpamvu y'abantu ba bagiye muri retraite yatiteguye neza ahita asaza cyane asaza vuba cyane kuko asigara ari we igitanda inzoga na televiziyo n'intebe n'intebe nziza akayitangaho n'amafaranga meza imwe n'apa igenda igaruka igenda igaruka kugira ngo kumane na televiziyo frigo ibi mu rugo agati iri ruhande akora gusa ikirahuri cyiza kiba kiri ruhande yarayakoreye akorera menshi yabika menshi ageze igihe cyo kuyarya kuyarya rero kwakibaza ngo n'ukicara mu rugo ntabwo umara imyaka itanu none se Tonton Tomas kuki utemera gusaza njye sinshobora kubyemera kubera ko nanga ni ibintu bituma ntajyana n'isaho igeze ntajyana n'ibyiza aho biri n'iki nemera ko umuntu ashobora gusaza ashobora la sagesse ava ariko ugahuri uri arayune ukurikira ukagendana n'isi aho ikujyana nicyo kintu cyiza cyane gusaza perezida nawe ukurikira abajene gusa umaze kubibona yego ibi biganiro dukora arabireba twarabibonye arabireba kuri Twitter nta konti atareba ni rero mode wanjye buriya ndamukurikira nashaka kufana na speech ndayireba ntayumva nkareba entourage nkawumva ukuntu aganiriza abajene ukuntu yambara ukuntu c'est quelqu'un d'extraordinaire donc abantu bajene bose bagomba kwirefera kuri ibyo rero bigutuma nawe uvuga uti wow kubera ikintu udashobora ku epfuka abana sportif no mu bwonko bwawe souple simple mais souple koroshya ibintu mpana kubona nk'umuntu uruta ugashaka kumusuzugura kubera ko umuruta imyaka umuruta amafaranga umuruta uburyo et pourtant afite icyo ashaka kuguha wowe udafite yego udafite ça peut être un très bon cuisinier ushobora kugufasha muri ya myaka yawe kugutekera byiza bishobora gutuma ugira ubuzima aho kugira ngo wicwe n'ibintu so nicyo kintu ngiye nkundira abajana iyo rero abana bakambwira ati hari style tugezweho yitwa amapiano ese ni ibiki ni mu ndirimbo imwe numve nkayumva origine yayo ni hehe nkayumva nkarangiza ati mpamagaye nuko maru namamagaye muri mu ndirimbo mwakoze nuko mpamagaye saa sita ijoro urebe ngiye kurumba nitaba saa sita ijoro cyumundira kandi n'ubu ndabivuze kuri kamera bajye bampamagara amasa iyo bagize inspiration igihe cyose bagira inspiration bajye bampamagara yaba saa munani yaba saa ngahe ngewe ndikize ishobora telefone ishobora kutayumva ariko bukeye bwa turagenda ndagenda ntabwira ariko urashaka noneho ubu yari kumwe na ruti bo barangije ibyabo murashaka kugengera iki
ati tonto ubumva ntawe kitwakwigisha ni twagwisha lyrics ni twa turindirimbo ko twayigize ariko turumva ituzuye turumva ari ibintu bidakwiye kandi turumva ari ugomba ku kwigira ukuntu yitunga yakoze hit kabisa ni nibyo mushaka ni mu minota 5 yego mu minota 5 nari maze namaze kwinjiza ibyo wumvise biriyandire yakoze hit niyo yose n'uyu muhungu witwa Karfan muya ndiya campaign na ntuze nuko nari ngiye kuri page ya Instagram abantu baje banagusura kuri Instagram rega barebe ndiho cyane mba mpari baje bareba ubone hari niyo ya Karfan kwakoze ijyanye na campaign ya exactly ariyo mwakoze irimo Tom Close irimo Tom Close nani ariko ingini yagize imbaraga iyi ngiyi y'amapiano ndirimbo nziza cyane oya noneho ikindi kiza ntagucemuje mu kindi kiza nsigaye nkunda cy'abajene DJ Toxic arampamagaye nuko yo banyihamagaye no masaha bishakiye meza saa 7 y'ijoro ati nasanze 14 numva ashaka kwishamo amapiano ntabwo waratinze pa ayikubita mu mapiano sinzi undi urimo urakora kibonge vuba hangaha nibaza yikora muri company nibaza yikora mu indi style ni ibyo muzi bijyana n'abajene muzi ko namwe muri aba DJ mu kuri joro cyane cyane babikunda ni mubikore ndabahaye ubwo burenganzira zumve na 14 iri mu mapiano menshi cyane sawa cyane so ni buriya kutagendana n'abajene ubutagendana n'isi ubugiye kujya muri retreat igihe kitaragera oya retreat itaryoshye retreat avec les jeunes avec la jeune génération iraryoshye ira urabona ninabwo umubyeyi ubutangiye kuganira noneho niba n'abana bawe barabyaye abuzukuru mugakundana mukagendana abuzukuruza nibo bafite nabo na perezida utangiye kongera kuba jeune cyane bakongera bakagusiga ubona ukuntu afata abuzukuru be akazamuka nabo babonye no kuri ntibari bahari no kuri stade arahira nabo baracelebrate inzoga yego nabibonye ntabwo nabo babonye ariko nabonye mu mafoto ndavuga what reba ariko uzi kuburahira wahindukira gutyo ukabona umwuzukuru wawe uzi icyo bivuga y'amateka yawe yose ahita yiruka akakubita mu bwonko nimbara gukoresha nari hehe nari impunzi nari impunzi aha naha muri Uganda suzugurwa nta cyundi cyo narazamutse mbiki none ndi perezida wa Repubulika hari umwuzukuru ndareba hejuru nkabona umwuzukuru nareba imbere nkabona umuhungu wanjye nigeze kungana nkuriya nta cyundi cyo none ubundi nomese bikuzanira amateka yawe yose bigatuma utibagirwa Sabin aho wavuye buriya buzukuru buzukuza bakwibutsa utuntu twinshi bigatuma bakongera ubundi buzima ukaba muto noneho muto ufite igihugu yego muto ufite igihugu ufite ubushobozi ufite n'akantu ufite akantu buriya hari ibintu buriya abantu bagomba kumenya ufite n'akantu uhita uvuga uti wawu nyweze ntidukora uhita uvuga uti mbona babuzukuru banjye dinini ntibabahe ntibabazanira ibyo mushaka muze dusangire akagabo urakoze cyane ni ibintu byiza kubana n'abajene kuba inshuti y'abajene ukazanarinda upfa uri inshuti yabo yego bagusiga amaraso mashya bakwambika ubuto ugahora nawe mu bwonko utekereza byihuse biri positive biragoye kwabo n'abajene bari gutekereza biri negative aho ngo bafite ibibazo ubundi twagombye kuba tugira imitekerereze iri positive ahubwo ikindi kintu wenda na konsa no gufata abantu bakuru bose bazi ko bakuru kujya begera abana b'abajene begera ubuzukuru babo ubuzukuruza bakabaganiriza bakaba inshuti cyane magara kujya n'umurebo ukavuga uti nazo ndirwamo zawe ntabwo nazikunze hindura kuki usigaye wambara tije ubundi ndari ahantu mbona uzajye mu iduka runaka yitwa Zara hanyuma ahubwo unyohereze fagitire voila un papa kekul
cyo muri Zara uhitemo avoma la facture ibanga yabikora amafaranga barashaka kuzarya muri retraite gusa ugapfa ntayo cyo yakoresheje banki yacuruza uko yishakiye yunguka wowe uwawe anukishida ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza ni sawa cyane kuba abajene ariko noneho abajene batekereza neza that's why noneho iriya spectacle yanjye ni 30 nari nkiri muto nari nkifite imihe 40 ni kariyeri ubu ngubu ndi mukuru ndi kumwe n'abajene nibo bazabankikije ku buryo ebana uzabona sene yuzemo abajene gusa dayero n'abandi bantu barimo yego amuno mukuru urimo abajene gusa 30 erega y'abajene 40 niyo bamasamba ariko noneho bazamukane ibyo ndangiza mbatere isaruti mbabwire ngo uyu murage ni munyihera kabando nigira Nyanza iwacu cyangwa se ngiye no muri Nyaruguru kuyivuko yego nzajya nza kubasura masa reka nsoreza kuri iki kintu nibura abantu ko hasi ndi bubaye contact number ushobora kuvugisha izo management so tukaba wagira support utanga cyangwa se ukaba wamenya uburyo wakora booking imbere nabyo birashoboka yego mukeneye ameza muzicara ahantu heza mbere babategurire BK Arena yuzura mu buryo utatekereza yego masamba n'umuhanzi munini kandi azaba ari kumwe n'abantu bakunzwe hano mu Rwanda ba Ruti nabo ba Marno n'abandi muzamenya harimo ababyinnyi beza mwakunze cyangwa mukunda oya ni support nziza sinagera ntevuze inganzo ngari zarambwiye ati coach tukwemereye yuko support yose uzakenera kuri scene inyamibwa zirampamagara zirambwiye ati coach support yose uzakenera tuzayiguha ubu amatorero yose arambwira ati support yose wakenera tuzayiguha for free ariko nanjye nkubonayo nta gitaramo utajya ndajya oya ngo nta muntu kwitabaza oya nibo erega bari national buriye nk'amavubi bari national ikozwe n'iki se iremwe nandi ikozwe n'ayo matorero mvuga yose mvuga nibo ba nibo bazana abo bakinyi ni nk'amavubi buriye ikozwe na APR na Rayon Sport na buriye na bari national ikozwe n'ayo matora w'ingazo ngari inyamibwa ibihame abo bose rero bavuze bati ntabwo mu myaka 40 y'umutoza mukuru twahabura kandi dutanze support yose ishoboka support y'itorero uburyo bikomeye cyane no kuba bashobora kujya kuri scene cyangwa bashobora gukora n'ibindi bintu abantu badashobora oya ubwabo aba bakunda nabo baraza urakoze cyane kuko nabo buri muntu abafite abamukunda urabivuge nayo ikunze cyane ndanabashimiye imbere yawe mbabwira nti munyubakira abakinnyi nakenera muri national mukanabampa mukigomwa no mu biraka mufite bikabavuna kubera ko mba nabajyanye noneho umuntu arangije muvuga muti tuzaba turi kumwe kuri 31 z'ukwa munani chapeau amatorero nzahora ndi kumwe nabo kandi nzakora nagira ibishoboka byose kugira ngo mugere hashimishije ngiye gusoreza kuri aka kantu niko konyine tutavuzeho mu kiganiro masamba akunda Bikira Mariya agira anniversaire ku munsi wa Bikira Mariya itariki 15 z'ukwa munani tugeze tumuha umwanya muri iki kiganiro kandi nawe nzi neza kumwemera ku itariki 31 hari abamama benshi cyane hano hanze bakunda Bikira Mariya nabo bagomba kuzaza ndashaka ko dusoreza ku kantu gato cyane akaririmbo wumva kari hafi cyane muri wowe dushimire Bikira Mariya gusa ubundi twimanukire niko abajene bavuga nize twimanukire tuzahore ku itariki 31 z'ukwa munani muri BK Arena wari ubivuze neza agiye nkunda Bikira Mariya cyane kandi gukunda Bikira Mariya no gukunda umubyeyi umumama kubera ko nibo batubyara bafatanya n'Imana kuturema Bikira Mariya naramutojwe umutozwa na data ndamukunda ibintu bidashobora kumva data yahimbye indirimbo ahimba ya Bikira Mariya sentore ahimba n'iya Yezu ubungubu nimo ndayitoza n'uwo munsi kubera ko biri muri periode yanjye ya anniversaire ya le 15 mvuka le 15 août in fact ndanaramukije mbaye nifurije Apotre Gitwaza nawe tuvuka ku munsi umwe kandi turanahamagarana yaba muri Amerika yaba ari mu Rwanda tubiziranyeho tumaze imyaka irenga 15
musangira ibyishimo dusangira ibyishimo tukanahamagarana yego yego so nawe nawe ndamwifurije ndamwifurije iyo sabukuru Apotre Gitwaza ni inshuti yanjye cyane n'abantu muhoje sabukuru bose nabo duhuje sabukuru bose bo ku itariki 15 muzaze duherekeze Bikira Maria ajye mu ijuru maze akomeza dusabe ndakuramutsa Maria wuzuye inema mubana mwana urajye udusabira twebwe abanyabyaha yego Imana igitugirira imbabazi kuva none kuzageza aho tuza gusa ngiye mu ijuru Amen. Muzahabe ku itariki 31 kuri bizadushimisha nkunda masamba cyane. Urakoze cyane. Umuhanzi ufite ibintu bikomeye yakoze mu gihugu kandi tukwiye kumuha respect. Masa nyagasana zawe mu gitaramo kandi tuzakoresha code ushoboye ku mbuga nkoranyambaga zacu tukomeze tubwire abanyarwanda gahunda y'icyo gitaramo ntabwo ndabona igitaramo hano mu Rwanda cyagakondo cyabuze abantu. Ntabwo ntakibaho hano mu Rwanda. Marabibonye inyamibwa yakoze igitaramo muri BK ari nakiruzura abantu babura aho bajya masamba agiye gukora igitaramo nawe kinini cyane kirimo isuku nyinshi cyane n'umuco tuzahabe tumushyigikire Tom Thomas wakoze nyagasani urakoze cyane ariko invitation yawe ndayifite niturangiza uze kumbwira naje nyizanye ugomba kwicara ahantu nkureba nkwitegereza nziko Sabe yicaye ku ntebe y'imbere. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Merci beaucoup.